mukankubito furaha n'umugabo we babyihisha inyuma n'uwo mukire bitabakundikize siriyaje uburaniranyira rugero dative yifitiye amazi inzu zirimo imiriro byose byose bagashambagura bagatwara baragiye barasambana mu ihera yakaye ni naho impamvu zo kugira ngo bagire uyu mwana nabi bamugire nabi ni impamvu yaturutse twe nk'izi ikintu zimeze ubu baragiye gucura ubanza ngo ntasubizwe ngo amateguru ngo nuruye ngo namadirisha bi ahantu byabaye iki kibazo kigaragazwa na majyambere sirasi gishingiye ku murima bari baramuhaye ababyeyi nyuma ngakaza kuwunyagwa by'amaherere ari nacyo cyatumye hiyambazwa ubutabera imangira ko nyuma yaho arenganyirijwe mu nkiko umuhesha w'inkiko yaje kwitwaza icyaricyo akamutereza cyamunara mu buryo bunyuranyije n'amategeko icyatumye ajuririra no mwanzuro mu gihe hari hategerejwe kuburana ubujurire ngo yaje gutungurwa n'uko habaye icyamunara uwatsinze mu cyamunara nabwo mu buryo bw'amanyanga akomeye cyane ngaho kugira ngo azature muri uyu mutungo ahubwo akaza kwasenya akahindura amatungo banyita amajyambere sirasi ndi umugabo ndubatse ntuye muri kano kagari ka Kayenzi mudugudu wa Gitega murenge wa Bwishyura akarere ka Karongi jyeweho kuno nakoreye ihohoterwa byatewe n'isambu nari narahawe muri 97 iyo sambu umusaza wayimaye yari umusaza bitaga Mugerangabo nkuko nari nk'umwana we nkuko namwubahaga arambwira ati mwana wanjye mwihereye ikibanza uzagenda ucyubake n'isambu yanjye ntawe uzagukoma umusaza kera gutya mutura n'inzoga rwose kera umuntu yatangaga inzoga umusaza yakwemereraga nk'inka watangaga inzoga inka kayiguha isambu ndayubaka nshyiramo n'inzu ndayihagarika rwose nta muntu wigeze avuga ati kuri kunyubakira mu isambu ko isambu ari uri kuyubaka ko atari yawe narubatse inzu bigeze hejuru nyine nko kumwe umuntu yubaka inzu wende ubushobozi bwa bushize ndavuga teka njye gushaka amafaranga yo guyisaka siganye twikiriye n'ibikure abaturage bose barabize ariko igihe nagiye gushaka isakaro gihe kumva numva ngo habaye uburengere nk'uko ne nahasigiye papa ubwo burengere nibwo bwavuyemo kugira ngo banyibe n'impapuro ne naraherereweho bazibe papa nk'uko yari umusaza ngarutse mbikurikiranye nayanze ahubwo barayisenya isambu bayintwara gutyo barangije ahubwo badukira naho nuyaho papa yanyihereye bwite gakondo nuko nguko reba babikoze turaburana kugira ngo bahasenye byari byagenze bite ni 500,000 nari naciwe ngo kubera yuko ngo natsindiwe iyo sambu ngo bye biri gushakamwa amafaranga y'uwo mwavoka we waburanye iyo sambu kwako ntabyo nari mfite pe ya kashi narabwiye ati ngiye reka njye mbishyura gutya barabyanga ahubwo badukira kugira ngo baze bateze iyi mitungo yanjye yose hari mwayamazo mbonye rero baje kugurisha n'ubundi ahatareberewe ikibazo nibwo narigaga umuhesha w'inyiko mureze urukiko rutegeka yuko yanyuranyije n'amategeko agomba kunsubiza imitungo yanjye yose uko yariri ibindi banyishyuzaga bakazabona kubinyishyuza ari uko imitungo yanjye bayinshubije naho kumbi umuntu watuburanishaga bitaga bikora imana gasipari mu kagari mu bunzi bakagari ne wahindukiye arazaguriye imitungo bigaragara yuko nubundi iyo sambu bayinyagishije bashaka no kugira ngo banyemure nubundi kuri gakondo ari naho bashakaga ubu kugeza kuri ubu bagukoreye ku karengane ni bande ni bantu ki abantu bankoreye ku karengane ni umuhesha w'inyiko wangurishirije imitungo bita mukankubito furaha n'umugabo waburanye urwo rubanza bita Sengiyumva Jean Claude urumva yuko naviriwe hindimwe bashaka kugira ngo imitungo yanjye rwose bayikubire kuko nta kuntu ngiye ntekereza ukuntu umuntu yamburanishije mu bunzi bakagari akaza kungurira imitungo akaba nawe unsenyera inzu yarangiza afatanyije n'uwo metere Jean Claude n'umugore we inzu zanjye bakazihirika gutya njyewe ndumva rero nk'uko urukiko rwe rwabitegetse rwa mbere ibyo bikimara gukorwa wagiye kubijuririra narabijuririye imyanzuro yaje ivuga ngo iki narabijuririye imyanzuro yo kuregera iyi mitungo yaje ivuga ko bagomba kunsubiza imitungo yanjye yose uko yariri
n'urukiko rwabitegetse hari ryari n'urukiko rwisumbuye rwa Karongi rwahetukuru bimaze igihe kingana iki bategetse kuguha imitungo yawe gashiri kubuta yihabwa bwo ubona iki kibihisha inyuma kuba ntayihabwa nashatse umuhesha w'inkiko w'umwuga maze kumushaka ahageze urubanza ruva arwikuramo nkuko hari amafaranga bari bategetse mu kankubito yagombaga kukuma kubera yuko yansohoye mu mazu yanjye abahaye konti bayashyiraho banga kuyashyiraho ahubwo barahindukira baragenda bashakisha konti yanjye yari muri banki populaire bashyiraho ibihumbi 150 bahita bongera barayisubiza bari kwishyuza n'ubundi rwa rubanza n'ubundi batesheje agaciro barongera barayisubiza kandi imitungo yanjye batarayinsubiza nk'uko urukiko rwe rwabitegetse umva akarengane wakorewe njyewe nk'abanyamakuru rwose nabitabaje ndashaka ko mwankorera ubuvugizi kubera yuko ukuntu mwankorera ubuvugizi nk'ubu rubanza naburanye ejo bundi nari nzi yuko urukiko ruri bundenganure ahubwo rutegeka kuma amateburi 2000 ahubwo bakanca n'andi mafaranga urukiko rwategetse guhabwa amategura n'urukiko n'ubundi rwisumbuye n'undi ninongeye naregeye rwa Karongi wari guhabwa ngiki niki nari bavuze yuko bagomba kuma amateburi 2000 n'amadirisha 2 n'urugero umwe rwa metalike njewe nkabona ari agahohoterwe inzu noneho bakazihisha inzu niziboneke izi nzu zawe zari zifite nk'agaciro k'amafaranga ngahe kari gafi zari zifite nakoresheje n'ama expertise bari bakoreye igena agaciro rya miliyoni 10 n'ibihumbi 440 biri kuri kopi rwose biriho njye nkaba nifuza yuko mwandenganura mukankorera ubuvugizi yaba kwa ministri w'ubutabera yaba ku rukiko rwahetnirwa ku mucamanza mukuru w'urukiko runo rwa Karongi rwa Rusizi cyangwa se mukankorera ubuvugizi ku nteko ishinga amategeko y'abadepite ye ndetse mukankorera ubuvugizi kazajya no ku mukuru wacu wa perezida utuyobora kuko ndi kubona aka karengane nakarengane rwose nakoreye ihohoterwa ubundi ngiye guteragirana abana nari nifite namwe muri kubireba nkuko abaturage nabo babize iyi nzu yari ifite ibyumba bingahe iyi nzu yari ifite ibyumba 3 na salon manje na salon nini harya wabiguze n'amakorodora abiri wari wabiguze mu cyamunara nimwe wari wabiguze mu cyamunara ubundi ni nk'agakingirizo ubundi wabiguze muri cyamunana ngo ari we wiguriye ahubwo yaguriye bakunda wabiguze nini wabiguze ubu kugeza kuri iyi saha watanze amafaranga n'ibikora Imana Gaspar ariko ibintu bakuyeho ntago ariho byagiye biri ku rugo rwa hano haruguru rw'abantu twaburanye ngo mwaburanaga yitwa uwo twaburanaga yitwaga Nyirarugero Dativa ariko Nyirarugero Dativa arangije urubanza ahita ruhereza umuhungu we kuko ari we ufite amafaranga ari nawe wirukanka muri ibi byose umuhungu we yitwa nde bamwita bakunda ikize Siriyage namwe rwose muri kubireba mureba ukuntu narenganye pe rwose mwadukorera ubuvugizi ubu ngubu bari gushaka kuza kongera kugutwara aya matongo mureba bari gukuramo ayo mafaranga urukiko rwanciye angahe banciye 150 by'umuhesha w'inkiko baranategeka ngo nzishyure 800 ngo byasigaye kuri cyamunara kandi kubera yuko izi nzu ne narazishyize muri banki unundi iriya yo hirya nayubatse mu mafaranga ya banki izi nzu ni banki yaze ziri mu bugwate bwa banki ayo mafaranga asagutse baragenda kwa kuwo muhesha w'inkiko yishyurizaga banki populaire aragenda yashyiraho ya mafaranga banki ihita yiyishyura nta faranga nimwe ryigeze ringera mu ntoki njyewe nkumva rero ari akarengane njye nari nzi yuko umutungo wagiye muri banki nta wuteza cyamunara niho waba urimo umuntu ideni arategereza ukazabona ubwishyu cyangwa se ukarangiza ukishyura banki ya banki ikongera ikaguha andi mafaranga ukaba wakwishyura iki uwo mwagiranye ikibazo njye nkaba numva rero ibi bintu rwose mukankubito furaha n'umugabo we babyihisha inyuma n'uwo mukire bitabakunda ikize Siriyage uburanira Nyirarugero Dative yifitiye amazi inzu zirimo imiriro
byose byose bagashambagura bagatwara bagategeka ngo ni ba mama tebura mukadukora no mu buyobozi rwose yaba no kurukiko mukaba mwatuvuganira no kukarere mukagerayo kuko na karere rwose karabizi dore naya mafoto rwose badusohora mu mazu murebe ukuntu rwose twe twarago dore ibi ni ibintu nacuruzaga muri iriya nzu ibi byose byagendeye agatsi namwe murebe mfite umuryango w'abantu mfite abana bane undi turi batandatu usibye kuba amajyambere asaba ko yakabaye arenganurwa na nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse n'izindi nzego zirebwa n'iki kibazo abaturanyi babo nabo bavuga ko ibyo yakorewe ari agahoma munwa ngo dore ko impamvu yo kumunyaga uyu murima byanatumye asenyerwa amazu ngo ikibyihishe inyuma nta kindi ari ikibatangaza ubundi uyu mwana amajyambere yararenganye inzu ye yo haruguru yashenywe tureba akarima kariya mubonye ni kanyirabayazana niko kakuriye ibintu byose kugira ngo izi nzo zose zisenywe ni kariya karima kubera iki kubera bamurushije amafaranga bamurusha amafaranga batanga ruswa abayobozi bino barya ruswa barya ruswa iyo bahaye ifaranga barakuburanira ukanatsinda rwose ari kurengana ntabwo bamurenganura ntabwo akarengane bakazashiraho akarengane kugira ngo kazashireho kere kuri amubyeyi wacu umusaza Kagame Paul kerekana ahinguka niwe wazaruca ngari ku rukiko rwategetse ko yasubizwa amategura n'inzugi ntabwo byumvikana wowe urabona inzu yose umva bashyiraho amategura se ko atakigaragara atagiye yataye agaciro hakaba hasigayeho amabati urumva bamuha amategura akabyemera urumva iki kibazo cyakemuka gute ikibazo nuko bamusakarira inzu ze bakadishyira hariya bakazuzuza mbega bakamuha n'indishyi y'akababaro kuko abantu urabona bafite abana baranyagiwe barashonje barabwejaguye yaraye rubunda acumbika none urabona kugeza ku uyu munsi ko bigeze ku ndunduro ari agahinda gakabije mukecu karame turabona urakuze mugana uravuga uti rwose ngendera nashaje kumuvuga kugerageje kuvugana n'itangazamakuru hanatotezwa muti ntago hano ari ruswa mu buyobozi ntago mfite impungenge ko ubuyobozi nibuza kubona ibi bigiye hanze isi yose ikabimenya birabagiraho ingaruka none se ubwo mvuze izina ryanjye bakaba bazi naho ntuye n'aba baburana bakaba banyura no ku ruhande rwanjye ntibanamvugishe urabona ko batari buze kuntera amabuye bakansenyera n'akaruri ndimo ko nanjye ndishinganisha kuko nindamuka ngize icyomba kubera mvuganye n'itangazamakuru ndi n'umukecuru bitari byambayeho ubundi muzamenye ko ari ibinzize nta bindi ivyo ngo urishinganisha ndishinganisha urakoze cyane kuko ntibamvugisha bene kuburana na majyambere bahita imbere y'umuryango ntituvugana urumva ko no kunyica banyica murakoze cyane ese abo baburana bitwa abandi aba baburana se yabanje kuburana na nyirarugero ubundi aburana na bakunda abo bose bakora iki abo bose umwe ni umuhungu wundi urumva nyirarugero yaraburanye biramunanira aruha urubanza ruha umuhungu we bakunda urumva rero niwe wahanganye na majyambere uko byaje kugenda rero sinari mu nkiko ntabwo mbizi sinamenye uko byagenze numvise gusa ko majyambere mbese ibintu bye byononekaye kandi ubona bigaragarira n'amaso y'abantu murakoze namwe mama ruhumuriza mwiza urakoze cyane ndi mukuru ibyinshi ahangaha ndabizi inkomoko yo kugira ngo uyu mwana asenyerwe urugo rwe rwari rukikijwe n'intuza urahera hariya yagendaga ikazenguruka urugo rwe hanyuma noneho ukuntu byagenze hari umugabo witwaga Mugerangabo haruguru ahangaho niwe wahaye uriya mwana amajyambere ikibanza cyo kugira ngo yubakemo inzu yubakamo inzu amaze kuyihagarika nta faranga yari afite rindi ariruka yigira ikigali ngo ajye gushaka udufaranga two kuyisakara nyuma yaho
nyuma yaho hakorwa uburengezi bararengera nari umuyobozi nari umuserire bahamagara bajya kure ko numva ari muri ndumva ari muri bibiri niba ari na gatatu biraho ngaho noneho bahamagara umukuru w'akagari mbambe responsable kuko yari azi ko nzi kwandika neza aza kunjyana ati ngo nijye kunyandikira hari urubanza rubaye hano haruguru tugeze aha ngaha haruguru haruguranwa uburengere haruguru y'akakarima noneho imbago bari barashinguye twarongeye turazishinga tumaze kuzishinga ubwo bene iyo mvuze cyane se nubwo banyumva hari ugiye icyo ntwaro iyo nuko noneho urubanza tumaze kuruca tumaze gushinga imbago babwira uyu se w'uyu mwana amajyambere bati senyenzi bati shaka inzoga y'abagabo atumva nta nzoga y'abagabo mfite nzayibonejo bati nubwo nende kumwe na responsable turagenda wari umuserire nari umuserire dusubira kuri foye noneho wa mugore ari we nyirarugero yatugiye inyuma ageze ku kabari yatuguriye amacupa ane amaze kutugurira amacupa ane kandi uwo mugabo wa muri responsable yari umusambanyi cyane yakundaga abagore noneho baragiye barasambana mu ihera yakaye ni naho impamvu zo kugira ngo bagire uyu mwana nabi bamugire nabi ni impamvu yaturutse bivuze ngo uyu mwana we rotindi isambu rwose abuze inzoga y'abagabo ese yari yatsinze rwose mu burengeri kuko uriya mwana yarubatse nta wamutereye umuganda nta wavuze ati aha wubaka simu kwawe urumva ariko noneho harya bakwitane banyita ndagije Eliyasi w'imyaka ingahe mirongo cyenda n'umwe komeza utubwire nuko noneho ubwo senyenzi amaze kuvuga atyo ko inzoga zayibonejo uwo mugore yakurikiye umuyobozi wa serire ubwo twanyweye inzoga noneho tumaze kuyinywa uwo muyobozi muhereza ikayeye nari nanditse mfata inzira ndigendera noneho uwo mugore yaje kumutereta amuhayakaye twari twanditsemo batsindiweho ko barengeye bamaze kuyibona nibwo bafashe kiriya kibanza inzu y'uriya mwana barayisenya none ku byakorewe uyu mwana nakarengane nakarengane gakabije rwose tuzi twese abaturage bahangaho tuzi twese kuko yararenganirwe cyane yarababajwe icyo musaba ngo arenganurwe ni iki icyo dusaba ngo arenganurwe ni uko amazu ye yasakarwa ibyo bavuga ngo by'amategura bakabireka bakamusakarira amazu ye n'amabati bakamwubakira igipango cye kuva hano kuzagera hirya hariya ese ubundi ko bari babitsindiye muri icyo cyamunara cyabaye kuki batabituyemo cyangwa babigurisha ahubwo bakabisenya mubona bitarakorewe ubugome ndengakamere ubugome na n'ubungubu tuvuga harimo na murumuna wanjye wagiye hejuru y'inzu ze arazisenya ni ubugome bukabije gusa ndagira ngo mbasabe nk'abayobozi abategetsi abakuru b'igihugu ba radiyo rwanda rwose ndagira ngo mbasabe ko mwakora ibishoboka byose mukarengera uyu mwana nginaha ugerageje kuvuga n'itangazamakuru aratoteza none kuko uri rwose mugushyize hanze ubwo mubasigara he nitumara kugenda ntacyo tuba nibashaka batwica ariko kandi bizabageraho reka tuzabizire kuko umuntu azira uwe ni ukuri kw'imana iyo uvugishije ukuri ntabwo aricyo kimwe no kuvuga ibinyoma twebwe turavugisha ukuri
ntabwo tubeke uyu mwana ni muto rwose urabona ko turi ababyeyi turi bakuru mu burere bwe turabuze no kubaka iyo nzu twarabirebaga no mu gusengwa twarabirebaga urumva ngiye ndi umudamu w'uyu musaza urabona ko dushaje biriya byose twarabirebaga twarahagaragara ukuntu yakorewe ubugome ni ubugome burengeje iguriro ahubwo kugira ngo mbikwereke neza aho hantu yahawe n'umugabo witwaga Mugerangabo Mugerangabo yari yarahahaye umuntu bita mukomeza aho hiryiriye yubaka mfundasiyo mfundasiyo amaze kuyubaka bene wabo baramubwira bati kutaye umuryango ngwino wubake mu muryango amaze kugenda uriya majyambere nibwo yagiye asanga uwo mugabo Mugerangabo ati wampaye kariya kabanza Mugerangabo yari akamuhaye yamushyira inzoga muha kabanza umwana yatangiye inzu yatangiye kubaka mfundasiyo nta wamukomye ati aha ni mu kwanje ashyira amabuye bambe ashyira amatafari hejuru ya mfundasiyo nta wamubwiye ati ibyo uri gukora ntabwo bikureba bira mu murimo kugeza ubwo yubatse inzu arayihagarika ajya I Kigali agiye gushaka udufaranga two kuyisakara rwose ni mu ndenganuro y'uriya mwana mu babyeyi urakoze cyane yego ruhumuriza tubona harimo akarengane karekare cyane kuko n'imanza zigenda ziba henshi twana zikurikiranye no mu nkiko bayakwanzura bakanzura ngo majyambere ngo aratsinzwe naze tukibaza impamvu yabatsinzwe izo arizo kandi babiruci ubanza abone ko umuntu yatsinze huko bite nuko babura n'abanyamafaranga nk'uwo nguwo baburana n'umwavoka umugore we akaba ari umuhesha w'inkiko undi baburana nawe akari umucuruzi afite amangazini umve ko nta hantu yahera ariko kwaburana rero bitewe n'amafaranga twumva ngo yatsinzwe gusa murasaba iki turasaba ko uburenganzira rwose twagombye ikibazo kugira ngo cyashyikirizwe perezida wa repubulika kugira ngo abutwarize rwose ku kibuye twarenganye Karongi nta hantu tuvugira ntaho ku buryo n'uyu mugabo hari igihe yashatse kwanga aburane bazana n'imbunda bashaka no kwanga banamurase ku bw'amahirwe ariko nkarabacika bafata umugore wahubwo baramufunga azize aya mazuki nuko tibona rwose muturenganure mbega nk'abanyamakuru mutuvuganire rwose ko ikarongi tugiye gupfa rwose muturenganure cyane zengo ruswe nahira iravuza ubuhuha iyo cyane rwose yewe aba no kumuganda yudafite ikintu nabwo bakureba nabi mpa gacupa ntigibura ntigibura rwose aha Karongi twarashize muturenganure nk'abanyamakuru rwose muturenganure mbeka rwose nagiye twarashize ku gacupa mukakwa nande yoroswe isabwa nande abayobozi ntabwo waza kumuregera udafite ikintu ngo akikurikirane ntibishoboka kereka cya kintu kibonetse niho baye kiri ikibazo cyawe iyo utagifite ubwo urwanda rwaba rutahirye aha haje kugurwa mu cyamunara ubona impamvu yo kugurwa ku cyamunara aho kugira ngo ahature ahubwo akahasenya nta kintu cyabe kiri biri inyuma nk'uko itabiri inyuma umuntu aguze ibintu muri cyamunara agiye batangiye kugira ngo uyu mugabo aburane ibintu bye abonye atangiye kugira ngo ayiburane ahubwo ibintu araza abihirika ku ngufu n'ubuyobozi buranabizi rwose bakoze na raporo hakoze raporo nta kintu bazigeza mu rukiko nta kintu zivuga bazita hirya bakabyirengagiza dore nk'izi ukuntu zimeze ubu aragiye guca urubanza ngo ntasubizwe ngo amateguro ngo n'urugi ngo n'amadirishya abiri ahantu byabaye nk'aho umunyamakuru urabona izi nzu ari ibiza byazihiritse atari kuzihirika mbese ayo mategura batayarambika hejuru y'ibinonko kariruzanye byahirimye ese nta rubingo rwari ruriho nta biti byari biriho byose bakabyikorera bakabijyana ku mugaragaro bakabyitwarira bakabicana n'amakumbu ibyo byose ni kwa bijyanye nimba hari ubutabera ryozwa wakoze rwose ni bimuryoze sinzi ko buzanaboneka ariko njyewe ko mbibona nta butabera mwiteze hano rwose mbona ntaho buzaba kuko mbona rwose byaratuyobeje nuko tubutakira niba ugicumbi repubulika niba uzaza agatangisha aya mabati koko oya genda nabivuga kuko ni umubyeyi wacu ni umusaza wacu nabivuga yenda bazavuga ati yewe abantu ku kibe koko Karongi baragowe hazaze reka abantu nibaturuka i Kigali icyo bikora cyo atarabi Karongi
niyo bazacura urubanza. Ubuse ko muvuganye n'itangazamakuru ubwo buyobozi bubaka ruswa bukanabarenganya buri bubazirike. Ubuse turagira amahoro ahubwo yampaye. Hehehe, ahubwo amugabo we turagusaba ibintu udukore n'ubundi sinzi ko tugira amahoro. Ese ko tugira amahoro rwose uturenganure kuko ndabizi burure turashije. Hakaso waburana n'abantu bafite ibihumbi wo wavuga iki kintu. Ikintu wakora ni iki koko? Hi? Hacho. Uwa ahubwo baraturenganya n'ubwo bikomeye cyane. Uze ngo nituvanga barabafunga. Yampaye. Keke Imana gusa. Imana niyo iturenganura rwose. Nta n'ikindi cyaturenganura uretse Imana. Urakoze cyane. Akarengane rero yakorewe kahe gahera genda hera ku rubanza rwa mbere rwabaye rw'ahantu yaburanye hano haruguru kuri karakarima duciyeho. Biti babyitiriye ko haburanywe muri 62 hakarangizwa urubanza n'uwari konseye uko bizaba Emmanuel. Ariko ikigaragara nuko babeshye bashaka kumuhuguza ahari haraburanywe muri 62 hari ahandi hataraho. Hari ahandi hataraho ni mu byahirya abaturage barabisobanuye. Kandi n'ikindi kibigaragaza nuko 62 urwo rubanza rurangizwa Majyambere yaratarabaho. Namwe mwumve ahantu harangijwe urubanza akaza guhabwa mu myaka ya nyuma. No kuvuga ko iyo urubanza rwarangijwe nyirubwite iyaza kujyamo akajya kuhatanga icyo gihe byari kuba ari ikibazo. Ntabwo rero bari gutanga ahantu harangijwe urubanza bigaragaza ko aho batanze hari ahantu habo handi hadafite isano n'ahabura n'uyu muryango. Hanyuma icyagaragaye rero nuko abaturage ibyo bavuze ibyo berekanye nk'umuntu natekereza yumvise iryo tandukanyirizo ryo gutanga ndetse nirangiza rubanza hari kubamo ukuri naho yatangiye kurenganira ari byo byakuruye ibi byose byatumye aya mazu asengwa. Kubijyanye n'ibyo urukiko rwategetse bwo murasaba iki? Ibyo urukiko rwategetse aho ugeze ubundi ubutabera cyangwa se baruca uko barwumvise. Turasaba ko habaho kurenganurwa hagatangwa agaciro gahamye bakishyura iyi nzu uko yakabaye. Kubera ko babikoze mu buryo n'ubundi bunyuranyije n'amategeko iyi nzu yari yarayipotetse muri banke noneho bagakora irangiza rubanza ku buryo wasangaga ari sheni y'akagambane waruburanishije hano mu bunzi ari nawe waje kugira gute mwirangize mu muri cyamunara. Hanyuma umwavoka wari waruburanye umugore we umudamu we akaba ari nawe wa muhesha w'inkiko waje kururangiza. Urumva ko harimo ubufatanye ndetse bugaragaza akarengane ku buryo bukomeye cyane aho ufata inzu yari imeze itya amatebura ukaba ariyo uha agaciro ngo n'urugi noneho ntibarebe ibibambasi n'ibiki byose uko inzu ihagaze. Dusaba rero ko hakurikizwa uburyo guha agaciro inzu yose kuva muri fondasiyo kugera hejuru. Urakoze cyane. Hari umusaza uvuze ati usibye nyakuba perezida wa Repubulika naye nta ntabutabera tujya tubona ati naho twarashize. Ubutabera rero sinavuga ko ari 100% ariko urabona ko butaboneka. Harabarenganurwa hari n'abatarenganurwa. Nge mvuga nti nk'abanyamakuru mwadukorera mwakora ubuvugizi. Nge numvaga byibuze ubuvugizi mu nzego z'ubutabera. Inzego z'ubutabera uhereye hano iburengerazuba hari inzego z'ubutabera urugereko rwa Rusizi hakaba urukiko rw'ikirenga kugira ngo bamenye ibikorerwa hano hakaba na ministre w'ubutabera mu Rwanda kugira ngo bamenye ibintu bikorerwa hano kandi byababaje abaturage. Bibaye na ngombwa
izo nzego zidukundiye zatanga na kopi kwa Perezida wa Repubulika kuko na karengane karenze noneho abandi numva bamenyeshwa kwa kundi bazana hano ni inteko ishinga amategeko mwabamenyesha kuko ari bo bashyiraho ari amategeko sa amategeko arenganya ararenganura ariko ikintu navuga cyo gusa naho bazitira umuntu ngo yekurenga urwego icyo kintu kikaba cyasubirwaho mu mategeko n'inteko ishinga amategeko nubwo abaturanye nabo bashimangira ko habi ya mbere ibyo yakorewe ari agahoma munwa ngo kuko urukiko rwategetse kagomba guhabwa amategura 2000 idirishya rimwe ndetse n'urugi rwa metalike hakibazwa inzu basenye uzazubaka bikabayobera bamwe mu baturage ndetse banatungwa gatoki mu kugira uruhare muri ibi bikorwa bo bavuga ko kuba ngo hageze itangazamakuru ntacyo bishobora guhindura ku mwanzuro bafashe ngo kuko intumbero bihaye ari ukumwimura kuri ubu butaka we yita ubwa gakondo ibi byavugwaga na bamwe mu baturage bari bari mu rugo rwutungwa gatoki ko rwe wihishe inyuma y'uyu mugambi wo gusenyera uyu muturage yitwaje ko ngo yaba ari umukire dore ko na bimwe mu bikoresho byari byubatswe kuri ino nzu yasenywe bibitswe muri runo rugo rwari rurimo abantu baturage abavugwa muri iki kibazo twagerageje kubashaka kuri telefone zabo ngendanwa nitwabasha kubabona yemwe nta n'urwego rw'ubuyobozi buragira icyo butangaza kuri iki kibazo kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru ubwo azagira icyo bashaka kuvuga kuri iyi nkuru yaba bavugwa mu nkuru ndetse n'ubuyobozi icyo bugiye gukora kuri aka karengane kagaragazwa n'uyu muturage tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Bwishyura mu karere ka Karongi yo mu burengerazuba bw'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.